Ben yari yamwenga azakuramo ikirego ariko yarambeshye yaranjyaryaga. Yaranjyaryaga. Arya ni nduvuga gutyo ni wa muntu wiwe. Urashaka pfukama imbere yawe. Azaza pfukama nzamubabarira. Kamubwire rero ibyurushye. Uraza gukurikira. Urumva ibyurushye ngiye ndumva najya kururegera. Ubwo abantu bambwire mubabarire cyangwa murege. Cyane ko abatanga bahamya bahari barubonye ari umubi. Ubwo rwari ruri soft ariko yari umubisi. Agira ngo kare agashika urukundo umudage uruhara ninda cyangwa azaza ategita igitaba mwishyure nzahita mubabari amaze igihe kirekire abura nagaragaza ko mu by'ukuri ibyo bintu bitigeze biba ntahantu ahuriye nabyo yagaragaje yuko hari hari umutekano ukaze cyane ku buryo atari bubone ko bishobora kuba byashoboka niba binakunda kandi bagakwiye gukurikirana bakareba footage zafatiwe mu Burundi bakamenya wagwanda ndetse n'umugore we yari ahari kandi yagomba gukurikirana ibijyanye n'iyo telefone. So uyu munsi rero urukiko rushyizeho akadomo niko twavuga ubumva atanyuzwe yahawe iminsi 30 yo kuba yagira gute yazajurira exdira. Yes, I'm doing great. Ndishimye meze neza kabisa abona ko ibintu bisaba cyane. Yego. Yeah man. So amezi 9 yarashize. Urumva gumeze gute wana? Urumva kuba ushinjwe ibintu utakoze nawe nkuko nimvaga wagerageza kubisensinga. Byari ibintu by'igisebo nari narambaye uruga nyine umwe bavuga ngo nta usaza adasebye. Ebana bari bararunyambitse kabisa ariko ubutabera bw'u Rwanda ndabushimira kuko butanze umucyo kuri iki kintu kandi ntekereza ko utanyuzwe yemerewe kujurira nk'uko ari mubivuga mu gihe kitarenze ukwezi. Ibashyiremo akabaraga. Urabona azaza kujurira icyo cyemezo cy'urukiko? Ntekereza ko atabitinyuka nta cyatuma ajurira kuko arabizi umuntu wese uzi uko ukuri azi ko ibi bintu ntabikora. Ntekereza ko rero ajuriye sinzi byaba hakiretse ashatse kwiyenza nisakirirego duciremo mu rugendo rwawe kuva ufatwa kugera ugejejwe imbere y'ubutabera n'umundi wamye uhakana icyaha cyo kutigeze n'ahantu namwe wigeze uhurira na telefone ya The Ben kugeza noneho n'uyu munsi urukiko rushyizeho akadomo ubaye umwere rwari urugendo rumeze gute se baza kugufata bakubwiraga yuko telefone bayibonye cyane cyane ko havuzwe byinshi mwankoreyeho du content mwaraye ariye shaho ahubwo mu nzunge dore n'ubu muri kuyarya urugendo ukuntu rwari ruteye rwari urugendo rurimo urujijo rwinshi nafashwe ku itariki 30 oh no navuye Burundi na bavuze ko nibye ku itariki 30 itatu nimwe nta ibaho z'ukwezi bavugaga zo kwa cyenda bari bibeshye hanyuma ku itariki ya mbere nibwo iyo habaye igitaramo cya kabiri njye naje mu Rwanda ku itariki ebyiri hanyuma rero nafashe ku itariki eshanu basanze mu rugo ndimo ninyweraga fanta n'inshuti shiduka bamfashe ngira ngo nabanje kugira ngo ni ibintu byo kubeshya nisanga mu maboko atari ayanjye mpaka ngera ni Madrid. Ubwo rero kuri urwo rugendo icyo washaka kumenya cyose wambaza ubu noneho nagusubiza kabisa. Ntabashije no kugera ku nzozi zanyu cyangwa se umupango wanyu. Ese koko byari byo? Ngaho nyumvira umunyamakuru. Barusomye uhari uriya mukuru w'urukikuzo icyo asobanuye. Ibyavuzwe. Ibyavuzwe urumva ari byo nyine. Ntabwo uriya mugabo yakambara iriya kanzu ngo aze acurubanza cyangwa aze kurusoma ari prank. Ntegereza ko ubushinjacyaha cyangwa ubutabera bw'u Rwanda ntabwo bujya muri izo prank bro. Byari ibintu bya nyabyo bandeze bambeshyira. Ahubwo bavuga uti ko wabeshyewe wenda. Byagira sense ariko kubyita prank aho waba uri mushinyagura ntabwo wagimageragere uri gukina prank. Utekereza iki ku bantu nimba uvuga ko abantu babakubeshyeye ese abatanze ubuhamya bw'uko wibye telefone bo mwaba mupfiki ku buryo bavuga ngo barakubeye muri ibi bintu nabonye ko abenshi dupfa ni confident dentere niko zitwa. Umuntu ashobora kuguha amafaranga atigenda uharabika umuntu ukayarya. Iyo uri umuntu udafite umutima udafite conscience ukora neza urabibye bibaho abahamya abatangabuhamya babeshya babaho benshi cyane kuriya noneho banabivugaga n'umwe ni umwitwa Pilato ubu nawe ahari ni mu maboko ataraye ibyo yanyifurizaga nawe ubyumvise uko bimeze
So icyo namuvugaho nuko gusa asanzwe ari umuntu n'ubundi ukina comedy n'umuntu udafatitse muri make n'umuntu wajya wibeshyera ngavukana na Superman ajya batavukana ntaga ari bwa mbere yababeshye yajyaga nambeshya ngari muri America ari mu Rwanda ni mumenyereye uko azi kubeshya nyine none rero ari Madrid sasa rero abantu bibeshya kubyanjye na coach Gaeli coach Gaeli ntago nziranye nk'umujama wiwe gusa harantu yajyaga dusanga turi nko muri bare muziko agira umuco wo gutanga amafaranga ntago abazi n'uwo yagiye atamo yego iyo Kenneth atamubujije kuyatanga arayaguha Kenny niwe wamufataga ntaya duha ariko ntago ari ukumenyana byihariye ku buryo na Dino nigeze gukina nabo yatumye wenda na approaching team yawe ariyo kujyana element kuririmba muri Uganda ariko ntago coach Gaeli ari nawe twabidiringaga nabidiringaga na team yiwe gusa yego mu byukuri ntago nziranye nawe byo kuba abantu baziranye cyane hari ibintu byinshi byagiye bivugwa mu rubanza rwawe hari n'abagiye bavuga ko bakerura bakavuga amount y'amafaranga bari baguhaye kugira ngo ira telefone wakekwagaho kwiba mu gihe abana b'abana niko badatinya miliyoni eshanu nk'uko muhira bivuze yakurikije akubwo ninde wayaguha kuri fone igura miliyoni imwe mana iyo sageramo yageramo washakaga muri iyo telefone nagiye mbisobanura kenshi ntago ushaka ikintu muri telefone bizigusaba password kandi iPhone ni phone ifite ubwirinzi buhambaye ushobora guhamagara ku cyicaro bakayiblokate ni hawe gupfa kuba ari yawe kandi noneho ikintu cyenyerekaga ko ibyo bintu byose bisa nk'ibintu biri mu rujijo bena kibura namuhaye umuntu nahise muzanira umuntu wo kumufasha kuyibona witwa Dudu Creative ndanamuvuze muzamushake mu muganirize baragiye bicarana mu modoka aramubaza ngo iCloud yawe ni iyihe bena aravuga ngo yayibagiwe ubwo rero kandi noneho andi makuru mfite mwenda muzayatoze mu bazaba bamutumiye mu gitaramo uretse gatoya muzabaze uwamutumiye mu gitaramo w'ubwe yamuguriye ngo ni telefone bukiye mu gitondo ku mafaranga y'uwo muntu uwamutumiye mu gitaramo ni ukuvuga ngo buriya yaregeraga fone afite n'indi bamuhaye urumva rero na ni ibintu ahubwo bidasinze tuyo icyo ashaka kugeraho urumva niba byari iyo ashaka kuvuga ko ari files ze nshaka already niba yari yabashije kwaccessinga indi fone yashoboraga no kuziha ubwirinzi yashoboraga guhita aziha ubwirinzi nicyo nibaza rero ukuntu yayibutse kugira ngo ayishyire muri iyo yindi kuko njye twacatinze ku itariki eshatu bene twarandikiranye ku itariki eshatu amwira ngo ari Burundi harimo mbaza niba ndi mu Rwanda ndamubwira ngo naje mu Rwanda harimo mbwira ngo aracyari guciringa iri pareko icyo gihe yanyandikiraga yari yagarutse no mu Rwanda ahubwo kuko ndumva bari bagarutse nabo so ubwo rero ikintu nibaza umuntu wari wabashaka kunyandikira kuri nimero yo muri Amerika nibaza ukuntu yabigenje kugira ngo anyandikire kandi avuga ko fone yibwe kwanza twana na nopujari yapostinze ngo yigeze gupostinga ngo fone yaje kuboneka sinzi niba mujya mukurikira statisi z'ibyo bintu mwarabibonye sesa ubwo rero ntago numvaga ko iyo fone yanibwe ni nayo mpamvu na bata mpamagara namubwiye ni ibyo ya fone ntago yibwe mana bimwe byo gutebya nyine numvaga ko deja nta itigeze yibwe umuntu yavuga ko 99% ku ijana wenda ry'urugendo wari urimo ugendamo rukomeye cyane kuko buryo kwezi kuba ari kunini nanone kuba gusigaye ngo umuntu abe yanajurira aya ni abaje rwari urugendo rukaze ariko ntabwo ari abana cyane ngaho ntajurire kandi twabonye abantu benshi bagiye baguherekeza ba K John n'abandi n'abandi bavuga kwende bakubaye hafi muri urugendo uvuga uti nakwiye kuba shout out mbere na mbere ndashimira buri muntu wese buri munyarwanda wese buri abantu bakuba hafi si ukuba bakuri inyuma gusa nabo ba K John uvuze ndabagarukaho bose na bapunditi n'abande namwe mwese ariko mbere ya byose ndashimira Uwiteka yambaye hafi ndashimira umuryango wanjye ndashimira umuavoka witwa Octave yarandwaye yambaye hafi yaramfashije byatari ndashimira boss wa KTN Rwanda ari mu bantu bamfashije buriya no kwishyura umunyamategeko araho byageze na bakomaho amafaranga y'umunyamategeko abari menshi mwana none yararebye areba uburyo ndi kurengana aravuga ati umwana kuko hari umuntu ukureba akabona kuri kurengana kamemo agira asiziye musansa arambwira ati ndabibona ko ibintu byawe birimo kurengana niyo mpamvu ngiye kugufasha nkwishyurireho gapati imwe ku muavoka rero icyo ni ikintu gikomeye yankoreye niyo mwarabibonye urubanza rwanjye bwa mbere narabanje ubushize kurusubika muavoka ntabwo ari bitari bimeze neza yes ariko aho twaburaniye bose wa KTN yabigizemo uruhare ndanamushimira cyane anambwiye ko agiye kumpa ikibanza cya danje nzakibamurikira ayawe ntabwo ari nk'abiriya byaya kuriya ni umukambwe mana ubaye umwere ndacyashimira ndashimira na Emmy wambeshyeye akangambanira ari inshuti z'iyi minsi imagira akantu k'ishyari
none ikibazo umunsi twibaza twibaza icyo mfana muzamumbariza twibaza ngo ese mupiki na Alex mwibuke mupiki Alex tuvyira utuntu twinshi twahuriyemo urumva ibintu akora nibyo nkora bifitanye isano cyane ari nkaho asanga ikiraka nagitwaye byo ntibyamuburaza kuburakara kandi abaza avuga ngo yarubatse agasanga ibintu ntago bigenda muri uwo mujyo araho ni konfure ariko ziraho za internet ari naho nzi twagiye byitwara nabi kumukire birangira atamwishye twajyanye n'utwa Big Farias ntekereza ko ari wabwo hanavurwa akani urwango icyo cyo byagenze gute urumva nari najyanye Big Farias manageza bazanye nawe azana na wa mukobwa umwe wa muri cari na nini cari urumva dukubita show ya mbere urumva dukubita show ya mbere igenda neza noneho nijoro manage ajya kubwira umukire ngo umuhanzi wanjye ngo imibungo yamuriye umukire aravuga ati ariko ufite ubwenge umuhanzi mibi yamubwira ibyo urabimbwira nge wagiye ukamugurira mu stickers nabishyuye arongera ngo umuhanzi wanjye ngo arenga ubugari bukonje ngiye rero ko wari uzo umukire ukuntu nawe yimereye aravuga ati ibyo bintu nibo ntacyo biri bukumarire arona aramubwira ati kwanza wikongera kumvugisha ngo uvugane na XD babazanye naho rero byatangiriye muyoboka bari bimbije ngo misa ngo jyewe ngo iki abarahamagaye ngo abahamagara ngo abantu ngo bafande niba ari bamfizi bose baramuseka aravuga ati umuntu ahubwo niba yanakubabaye ukaba ukiri mu gipangu cye ni amahirwe ugira aho rero na dete nibwo yambwiye ati umuntu rero uzi n'ikindi sindi bumwishyure aramwihorera kubera ukuntu yari yamukoreza abazi nuko akorana n'abahanzi amubwira ibyo ni ibyawe nawe simbizi byarangira icyo gihe atamwishyuye koko muyoboka arafotora aravuga ngo ntabwo birangiriye aha sinzi uko byo nyuma yabyitwayemo ariko njya nyitwayeho umwikoma ngo ninjye wamuzanye ngo none ngo ntibabishye ariko urumva byari byavuye kuri bya bintu bye byo gukabya no gushaka gukanga asanga umuntu akanga ntagakangika agukubita n'urushyisha abari njye yabyishyiramo ironde twabonye ari kumwe na The Ben mwavuganye iki wano Ben yari yamwe ngo azakuramo ikirego ariko yarambeshye yarandyaryaga yarandyaryaga harya ni nduvuga gutyo ni wa muntu wiwe wa muntu wandi kugira ngo atigre abanyarwanda bari buze kumenya iyi nkuru bavuga ko ari inkuru nziza ku ruhande rwawe ndetse n'abantu bawe no ku ruhande rw'abandeze ni nziza kuko batsinzwe babonye ko baburanaga amahugu ku ruhande rw'abakoreze byo mwongeye kuba kubita akanyafu kunda wenda niko twa oya niba gomeza kujya bahimba ibintu bazajya bahora batsindwa niki rero kugira abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakurize ubwabo gihe ikintu nababwira kubabwira ngo bihangane nyine bashatse ku banyandurije izina ariko bagakwiye kuba banasaba imbabazi bakama n'indishyi y'akababaro nubwo bakabaye babitekerezaho kuko amezi nakubise ndaza kubaza umunyamategeko ntabwo nzi uko bigenda harimo n'urushyi uyu rero yasitikinze ku rushyi reka nkubwire rero iby'urushyi urumva iby'urushyi ngiye ndumva najya kururegera ubwo abantu bambwire mubabarire cyangwa murega cyane ko abatangabuhamya bahari barubonye ari unkubi nubwo rwari ruri soft ariko yari ari unkubisi agira ngo kari agashyi k'urukundo umudage uruhara ninda ya mukaritasi nibyo nari ngiye kujyamo hagati y'uko ubaye umwere bene kuri wowe ubaye umwere ngo bakakanya tuvugana hari na bene nawe wakubwiye yuko ikirego ari bugikuremo oya nakiwe rero nari nakireka nararwiburaniye imbabazi yarambwiye mpande baze umuntu ukubwira ngo ngo narakubabariye ahubwo yaragusebeje ari we wagukoreye amakosa yanapfukamye nonese umuntu kujyana imageragere mani ku myaka mfite nari kuzagera imageragere ryayo nagiye mani no kumusapotinga burundi ku mafaranga yanjye nanze no kurara mu bihoteli by'ubuntu abandi bari bagiye kuraramo nkajya kwikodeshereza urashaka apfukame imbere yawe azaza apfukame nzamubabarira azabireke nanjye ntacyo bizaba bimbwiye kubabarira ntabwo bivuze n'ubundi ko nakwibagirwa ibyo yankoreye ariko mufite ku mutima ibi bintu bisigira isomo iki abandi muri rusange industry isomo ririmo ni uko mutagomba kujya mugambanirana abantu b'abadage bagambanirana rwose mubiveho dusenyera umugozi umwe kuko turacyafite ahantu hanini ho kugera ntabwo byagakwiye kujya kuraburiza mugenzi wawe kugira ngo we wake wakabinyujije mu nzira nziza ukaka n'ubundi imana ni iya twese ariko iyo ugambaniye mugenzi wawe burya no kumwica uba wamwica so urwango rero ntabwo ari ikintu cya hatari ntabwo ari proje babivaho kuko n'ubundi birangira ibanda apfuye ntazo namuha keretse n'imbanza nanjye nkamurega cyangwa ukamwishyura cyangwa azaza atega itaba mwishyure nzahita mubabarira murakoze cyane